Papa, ça va. Ça va. Je ne sais pas si tu as un jeu. Ntacyo twabikoraho nyine n'ese tugire gute nkakose ubundi digide we nokubera icyo tavugije induru papa sava nari kuvuza induru guteze kandi bari bantanga tanzi impande zo bari bagupfutse umuntu bari bantanga tanzi impande zo umwe yanangiye nkano nuna nangiye ngandi mu hagati nashize imana ahubwo ndarokoka aha kiworeje oya ntacyo umusebirage usurumva mama sava ntafata ishoka kanyasa umutwa kawumena oya nta ntabwo awumena n'ukuri nta ariko so ubundi wowe uratinyuka ntabwo ari wowe urimo umbwira uti ngewe ntabwo nari mwijyaniye ukahamamagara uti woya wiyajyana nanjye niho ngiye ngo itike ngo tuzayinywera none uragiye barakwambuye birarangiye uragaruse ngo birarangiye uretse ibintu nabyo ngo yagende nanjye ukajya ugenda urangara gutya ngewe ntubizi ko uri umuntu w'umuvandimwe umuvandimwe si kinyo none se sinari ngiye kubikora ku neza hari transport wari umpaye rwose ngewe nabuze ukuntu mbigenza navuye ahangaha mvuga ko nyajyanye siko byari bimeze ko byari bimeze bituma ubushake n'umutima wihuse siko byari bimeze noneho ngewe nasohotse ngeze imbere kubera ko ntari mpazi kandi nawe urubizi neza ko ntahazi mba mpuye n'umusore urimo gutambuka n'amazi yo ntiwandangiye arambwira ategera imbere gatoya urahita uhura n'umugabo wambaye ingofero y'umutuku ndihuta ndagenda mba mugezeho noneho amaze kumugeraho ndamubaza ahita ambwira ati reka nkurangire ahita ahange imbere nanjye mujya inyuma mukurikiye wumva ukuntu ibintu byagenze noneho ndavuga nini sawa nyange mfite hano ku buryo ni ukuri ko imana nta muntu n'umwe wari kumenya ko nyafite turagenda urumva tugeze muri ka kayira kamwe kagize kagafunganye hanyura undi muhungu w'umusore urumva yihitira rwose papa sava nta kimenyetso na kimwe cyari kigize gute cyari kibiri inyuma urumva kigaragaza ko wenda nyanya afite wenda ngo bayabone noneho kwa kundi nyine umuntu akunyuraho ahita amfatira inyuma gutyo amaboko arayazamura ahita ayaturutse mu gatuza aravunagura yose gutya arayashwanyaguza neza aravunagura noneho undi nawe ahita aturuka imbere w'igisore ahita nkora amufuka do nanani navugisha induru nyine ngo ngutse atangamira nk'intare ameze nk'intare gutya igiye nkukumira noneho ndavuga ni rero reka mbanze neka tekinike y'ukuntu mvuze induru bana bari ntaragira gute ntaragira mu mwuka papa sava reba noneho yambwiye ngo supoto ukivuga akantu gatoya ngo turahita tukubaga inda duhita tuyishwanyaguza dukuramo amaraso n'igifungo duhita tugikuramo n'ibihaha papa sava mbonye nta kundi nabigenza ndikaruma ndaceceka kubera ko nta kundi nari kubigenza navugaga ngo ibintu nibishakwa ndabireka barajyana nyuma kugira ngo bandekure urumva ni uko nagize gutya imana ikabirantabaye umwe agahita yiruka akanyura hano n'undi akanyura ngaho nkabura ukuntu mbigenza nawe ubundi papa sava ni ukuri ko imana mba napfuye burundu ngira nawe ibyo bintu koko urumva apfa burundu ariko se atari wowe njyewe se gute umuntu wanjije wewe baragufata ngo nyura ahangaha tugende bakagenda bayoboye nawe ugakurikira uboshye imfuri bagiye kubaga uzi ko bari barimo kumbwira ngo barangatakata mu ibipande nka indangare wumva uratangiye ngo ndi indangare ntabe indangare se ariko uvuga ngo ndi indangare ubungubu njyewe wagize ngo njyese nari niyanze njyewe nari niyanzera none se wagiraga ngo njye kurwana n'amafaranga yawe noneho mfe papa sava ariko papa sava uzi ko utari inshuti yanjye mbibonye ni ukuri ko imana reka nkubwize ariko se uko urumva njye mama sava atari bunyase njye mama sava araza nishoka none aha ngaha aranyasa aranyica uyu muntu arabyumva arabyumva ate se nawe byamubaho rega nawe byamubaho ni ukuri ko imana amafaranga yanjye ariko uravuga ngo yawe uzi ko nanyara ni manjye papa sava ayawe yahise yawe data we ariko ubu nta mafaranga yanjye afite adigiye izina ry'imana nta ukuramo imifuka kuko wagiye unyizera koko mwizera iki kuramo imifuka turere
usare miki kuramana nanga matende wari kintu bonamo use no nore surufunguzo kusa to usane miki mama sojises akwa papa usane sojisane miki papa sava dgt e baratwaye papa sava uri uri kumenya mutsanwe kano no kuntu bimeze ubu nubwo ngora reka nkubwira ikintu kibaye eh nuko ubwo mfuye nyine mama savanyishe urumva noneho reka nzana icyo twinywera twinywere sibyo noneho nubundi mama sava nantuka yana nankubita ngiye noneho nubundi mbe mvuga nti nta kundi byagenda arantuka nasinze na naborewe sibyo kuzo kono byari bimeze tuziko bari barimo kungira ngo numutwe ngo barahita ngo bawumena ngo bawushwanya guse byihorera umuntu shaye bombe 10 byanjye bigendemo amubyeyi we no kuntu hari yamvunye nirya nimara papa sava uruzi n'ikindi kintu noneho cyanambabaje byihorera sha kuna ari amafaranga batwaye byibuze ibyago koko biba bituziye gute koko papa sava koko shpana yanjye bageze songo ndanakabasha gerageza nyine ryoherwa papa sava shakarinda nikica kagira mubi buriya ngiye nkubwiye ukuntu nari meze numvaga mfuye neza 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 ariko ibaze kugira ngo abantu bagutanga tangi urumva bagukande umubiri wose urumva urakashaka no kubita dedo wango wese bakugina mu rundo uzongere no kureba ese we karacyarimo se ese kiza ngo kashizemo kashizemo oya se ngo nanagashoboye kandi ukamazemo nahise nkagutomera numvaga ngize kashizemo mese hano se ntuhaze umaze kwamenyera muri iyi nzu wagiye mu cyumba cyo haruguru ukagenda ukiyongeramo ukaza tukabatuma na kandi nuzuze uzuze kambaze nje kwihagarika banza ihagarike ahubwo naho yige vuye kuri we ihagarike uzugire iki wa muntu burya imana ni igitangaza gikomeye hanyuma rero gira ibyo gusuka no gusukanura birangirize rimwe ibyo gusuka no gusukanura birangirize rimwe gira ibyo byo gusuka urabona uvuye gusukanura ibyari mu nda mu musarane njya noneho mu nzu urebe akadungera icyo udahisha usuke mu gacuma ibyo ugomya kunywa uze kongera kujya gusukanura mu musarane nta kibazo birangirize rimwe reba reba intuza aho ngaho mubirikira hagana haruguru tutsuke kuri aka karuguru ko muri ko kabira neza oya nawe wakwiyaranja na iyo ruhumu rumenya urwugira kibazo noneho umuntu wese papa sava aba tata we buryo urakomeye kora geze mu hari amtsanga biroze ruri kubira ruri hejuru ruri hano ruragira kizemo kuri ka kandi kabiraga hejuru mpeka ubundi riko rero reka nkubwire hano hahoze ari mu kidaka ni ukuri kw'imana uretse no kuba mu kidakama ni muri depo stoke ni ukuri kw'imana ariko noneho mu minsi izi naso ufite abashyitsi muri iyi minsi oya mu minsi izi ntago ari kidakama ntibanavuga n'icyumagaye kubera iki none
kumwanya inzoga zirimo ra oya icyo ashaka kukubwira aya mafaranga 150,000 byanjye bigiye buriya na iri nayabikiye kuvuga ngo nzagura inka y'umukama noneho nge mfumbira muze munwe muzuzira mfumbire ibigori muze muhekenye mugugune none se urabona batatwaye mu isegonda rimwe utiye kwivugisha gutyo kandi nange yagendeye imicumi ryanjye Karinye butsa kabisukanira gahinda papa savaho ya abyihorere buri ari hacu cumi ariko ni 160 urumva bihuriye hehe ubwo se ushatse kumbwira ko icumi ubwo ry'umukene rihuriye na miliyoni y'umukire hako ni mukajya mudukina ku mubyimba cumi ryanjye rigendeye mono nutangiye kumbwira amagambo yose ubwo se ako shabyihorere twumvikana aba shabyihorere ubwo nishyura guki ntago uzanyishyura icyo ntacyo twari twavuzeho hako mwagiye mureka kwikunda ngo mukabye fashe ibihumbi byawe bingahe ngiye kugushyiriraho ngo nkubikirize Mujiriye mwe ngiye kugwa service mpagendeye imicumi ryanjye none utangiye kunkara ngo nzari kwishyura niko ishyura se icumi ryanjye ngiye ryagiye ko kinaje ngo ndikwishyuze hako mwagiye mureka kwizo kukuzana ibintu byo kwigira gutyo oya genda abana ubwo nanjye no kugira ngo mbone uko nisobanura kuri mama sa nibura wenda niyo wampa cyakabiri none se simpane twagize ukagenda umpa ibice bice mu bipengere mama sa bareka nkubwiza ukuri urumva ngiye bira byose nabigukoreye ku buntu hari transport ugeze uma Sibyara ubwitanje sinari nibwo mwe gahunda zanye nkagira kuriya ubu si iyo mfano no wari kukumbira iki none se ibyo banyica none ho ngenda avuga iki none se ko napfuye wora biki none oya ibaze nk'ubu ngubu iyo bamfata nk'ukuntu bavuga ngo umutwe ngo barahumena bawugira ngo utamero bakabushwanya gusa oya cyanda shano ukajyuzana ibintu byo gukabya ibihumbi 10 byanjye birahiye none utangiye kumwira ngo nzakwishyura reka nkubwire papa sava ibyo bintu n'ukwikunda ugakabya nayo ukajyuzana ibintu by'ubusambo n'ubuntu by'ubugegera ngo ugire gutyo icumi ryanjye rigendeye mono n'ukwigira ngo wajyure ibintu by'ubugabo ubuka cyanda umuntu w'umugabo ndakubwira ngo yange arahiye ukanzana ibyo bintu byo kuzana n'ibyo akajyandira ngo ngiye papa sava ndimbwa mwese urumva atari kuzana ubu bwa muri ibi bintu koko nge ndimbwa mu kantu k'akagabo katicara ngo kumve ko ibibazo byabaye kikarume reka rero nkubwire reka nkubwire digidi mbwire iki se ndimbwa nge wenda byemera none ngiye kukwereka uburyo ki ndimbwa yamabwene y'umurizo mubi yamabwa bwatondetse ku bwato papa sava nushaka umoke urumva nushaka umoke je ngira ngo ndakubwira ngo nge ndimbwa imikakangi giye gutangira Ubu se kuki uri kwakumbira ngo ngurangire Uranyigiraho bakame Genda se Uranyigiraho bakame Ugiraho bakame iki Wewe wiriwe ruga Komeza turi hano Rugaba Rugaba nyine Kutegita se wagira ngo nyirabo ngiye kugira Wewe ko ngwamagara kwa mpanze kwa nico message murawa wa service ukarangumamagara kuri nkaho Umamagara se gahunda giye ari gahunda afitanye nawe mwagiye Wasana message nkohereje ko amafaranga yabonye Ngamaki Ako wagiye bahana umuntu uranuma ngagutumikira wanzu kwamagara kuri nkaho Ubwo hazi bikiwo Nago nakwandije message ngo ndamako amafaranga yabonye. Wowe ukomba ngo nzu ko umamagara kuri. Warasaze cyangwa? Nase nako amafaranga yabonye. Amaki? Sinakwandije message ngo amafaranga nayo hereje. Ndagwamagaruka nangu. Singizi singira message. Dore ni imigembe avuga by'ibigambo by'abantu njye ntazi byari byo. Ibintu by'amafaranga subizanye utanga. Hari amafaranga agiye nigeze ngo ngutuma njyewe. Hari gahona agiye afitanye nawe. Agiye mujya kuvumba isoka ni mu mukajyana mutitwaza abantu. Ubwo uri tayari wowe? Ataba tayari. Abantu babaye oya ruga bari tayari oya nagende mujya muvumba neza ni mukajya muza abagoya abandi n'ubusobanura amaba ngo iki ndashaka kukubaza nikoroga degede cyangwa amafaranga angahe jewe inde wu je mama amafaranga nigeze ko susubiye nigeze tsara n'ikimwe mu murani ara amafaranga nigeze nkubwira ngo ngushira kuri telefone mvugisha imbere y'Imana n'uri umuntu uvana utambereye utagize jewe nigeze nkubwira ngo ushira amafaranga kuri telefone umva cyaka ruga ndashaka ngo umbwire ngo Digi umva none hanga mbira ngo digi yaguhaye amafaranga angahe ngo mushyirishe kuri telefone cyangwa umbwira niba mufatanyije mwese mbitambashira digi abantu kugira ngo yamubwirwanje mufatanyije amafaranga oya umva wamonye kuri ari kumfima wamonye kuri ari kumfima je ntabwo ibi bintu mbiri buretse gatoya ruga n'uri umuntu w'umuvandimwe ubu urabona ukuntu urabona ukuntu papa sava ari kumfunyafunya nk'isigara urabona ukuntu ari kumfima oya nanjye urabona ukuntu ari amafaranga yanjye kandi papa sava njye nabivuze cyara yuko unyanga Jana yivuze cyayo kunyanga kandi reka nkubwize ariko se ntago rero reba kubaza cyamwe oya cyangwa amashyi ako sibinye jewe nababazwa bikomeye cyane no gusanga njewe ibintu urimo kunchinja undenganya papa sava sira kubwira ngo nubundi nunkunda sira yivuze ngo nubundi nunkunda ruka ndashaka kugira ngo umuntu umuvandimwe uvugisha ukuri ukuri kose nta kintu nakimukuyemo urumva ubwira papa sava ukuntu nta amafaranga n'amacya nigeze nguha tutigeze tunahura nta n'ikintu nakimwe twigeze tunavugana cy'amafaranga uvugisha umuntu umuvandimwe oya vugisha ukuri jewe nibyanga Buretse gatoya. Papa Savare kanje nkubwire. Urumva? Genda gira ngo umenyeshe yuko ibintu agiye kuvuga. Imbere yanje nawe. Jeho ndabyemera, urumva?
Niba usanga njye amafaranga nagize, mita nambamo ibirenge aka kanya. Oya reba ruga bivuga. Kose, papa sava, njye ka nkubwiza ukuri. Uranzi neza. Njye mbandwe izange, bidudije akabantu bwiza. Hari amafaranga ufise. Njye nabanye ndera ku taka ufise ndera mu kire, singuruka n'ibiguru. Ya mama amafaranga 160. Urumva? Narashije kuri telefone, sibyo ndo cumu n'inzambaza. Mama so. Njye 160 narije cyatona kuri. Degede. Degede. Urya rero reka nkubwire. Sosi so salade macedoane. Byose biribwa n'abasirimu sabaswa nkawe. Ibihumbi ijana na mirongo ingahe? Mirongo itandatu. Sasa santimire. Sasa santimire. Lekwe, legute mwiga amayeri yo guheza umuntu nka papa save ibihumbi. Sasa santi. Ibihumbi ijana na mirongo itandatu. Ukiga ubwenge bwo kumeza ariko ukabura ubwenge nibura bwo kurinda telefone yawe ukayandarika hariya. Ukagerega guhaguruka ukajya kwihagarika ukajya mu nzu ngo ugiye gusuka inzoga ngo ni mu kidakama ni mu kigize gite umva digidi mere ziranga muntu njye kubikuza amafaranga yanjye umbwire na code iyo ushyiramo code ubundi nakose code ijyamo